Mushatse mwabiseka. None se ubwo urumva ibaze kuba none uri inzobe, urumva ugakora biriya bintu, ibaze inzobe. Nibyo bita kasamutwe. Ni nko kubona umusaza ari kunyunga utabomba mu muhanda. Yo kugati. Yo kugati ngo. Icyo gihe n'ubwanwa sha. N'ubwanwa. Uzi noneho iyo umusaza ari kunyunga utabombo aba ameze nk'uri kumwaza abantu. Nko guhekenya igisheke muri bisi. Ariko tukiri mu bya bisi, ngo hari umuntu uherekeza umuntu agatega bisi kamugeza sha akamugeza iwe, nawe yagaruka kongera agatega bisi. Kandi noneho ngazamo bisi irimo umuntu umwe, urumva noneho ngo shoferi akabwira uretse ko udakojeje nkomerekeje uriya muntu, akwinjira nk'umubyeyi ngo icare njye ntabwo ngenda. Noneho ngo batangira guhagarara agasohoka akajya ku kirahure cya cya kindi akavugira hanze. Akavugira hanze. Ariko reka mbabwize ukuri, sibyo? Wenda reka tutagera story zacu, ariko urukundo ni inyana y'imwe. Urukundo rwarasaze. Ni uruginga. Umuntu waruroze ntiyakaraba. Guhora gukaraza se ruguta muri ruhurura sha. Reka none reka, sibyo? Nari kuvuga ngo iki se? Reka twumve story ye. Rero ntacyo nabonye mu buzima cyandutiye urukundo we. Buriya rero abakobwa muri abagome. Abakobwa buriya muri abagome cyane pe. Njye nta nubwo natinye no kubivuga. Ngewe nkundane n'umukobwa anyizeza ibitangaza. Urumva manu? Ngewe ninafashe udufaranga mu itsinda. Mubwira atari koko nafashe udufaranga twazahuriye ahantu tukinezeza. Tugasohoka. Yego tugasohoka ahantu nyine samoya hari fresheri nta kavuyo. Umukobwa atari ko ati njye sinakubwiye ko nta mwanya ngufitiye. Nta mwatari ko gute ntabwo uziko nafashe udufaranga mu itsinda. Umukobwa ati kuva wafashe udufaranga mu itsinda ati buriya umwanya waboneka. Yego. Dusohoke tujya ahantu hitaruye mu gashyamba tuganira. Kumbi yapanze n'abajamamani baze n'ibiti bampuragure twa dufaranga twose. Urumva ukuntu abakobwa muri abatindi muri abagome baramuragura manu mbura n'itike yo kunsubiza mu rugo mani n'inkweto barazitwara nsigara nambara iboxer gusa n'ishati. Umukobwa yagukoreye ubugome. Umva abakobwa muri abagome 100%. Urumva ubu ngubu nsigaye mbona n'abantu bari mu rukundo nkumvise se birazamuka. Urumva so wambwira ko mfite amahirwe kuzongera nkagira umutima wo gukunda. Kandi shaka najyaga mubona nkamubwira uri akazu yazi untera peti mumeze nk'agasenda nyine iyo nkubonye mba numva peti yongere nyine mudera utuntu tw'udutoma manu. Ariko ubugome bwanyu n'ubutindi ni karande n'izina ry'Imana. Ubu ngubu fasha hano rwose. Nawe tubwire da ndumva ushaka kumusubiza. Eri hakuye abahungu namwe ntimwibonye. Gusa undi wari wishese ngo nabonye mfite udufaranga, undi se ugutwo dufaranga twawe wumvaga turi muhe mutamiro ku buryo wumvaga ko wabigize danje ngo wabonye amafaranga utwo ngutwo. Usibye ko uri kwigiza nkana nimbe nawe shano utwo dufaranga bakwambuye. Mani uzi guteretana n'umujama ubizi neza ko mukundana fresh. Akakubwira nsuruka byanga ahugiriye. Akaguhamagariza abandi bajama b'inshuti ze sha. Ngo ngwino, ngumva ngo ngwino ngo nkubwire ngo iki, ukagenda utasi ko hari. Wahagera ugasanga abahungu do baruzuye. Bose umva ari selection umwe ava undi ajya undi ava undi ajya. Mbese wagira ngo filime bari barimo bakina. None wowe ibyo uri kwivugishwa ibyo biroroshye ni nk'agatonyanga mu nyanja. Wahuye n'ibibazo mukobwa. Sha byihorere urira batarabona we twirize. Urumva ibyo bintu mani ntuzongere no kubivuga utwo dufaranga twaragiye n'amaboko se baguciye. Aha. Shanga tubwira nawe. Ke muravuga murazi abakobwa. Abakobwa si abana. Nta nubwo ari abana beza. Umukobwa wifata ukamara ukwezi ugura amayinite buri munsi. Umugurira? Oya yigurira. Umuhamagara mu gitondo, umwohereza utumesaje, umukobwa ukamusaba ko mwakundana. Sabyemeye haciye kabiri araguhamagaye. Ati se bimeze bite bu? Ati ni sawa. Duhurire he? Ngo duhurire aha n'aha. Ugakora mu mafuka. Mafaranga sha wa savings. Wariyimya agakweto, ukiyima agashati, ukiyima agapataro keza. Ukagura inkoko. Iyo nkoko se sha iwanyu wayigura? Oya. Ukagura ya majinga avanze nazi sinzi imbuto barazana. Nkabona baravanze nkumva bari kunyishyuza. Umukobwa byose akashira mu nda. Nyuma y'amezi 2 akaba arakwandikiye ngo tubihagarike. Ibaze ko umukobwa ahagarika ibintu atatangiye, ari wowe wabitangiye, akakubwira ati wambabariye ngo ndikumva byanjemo ngo tubihagarike, kamubaza se bitewe n'iki? Urabumva ariko kagusimbuza ukiriho man. Tore nta keza kanyu. Mwese akeza kanyu nakaye. Ako muzu umuhungu guhera ku ntangiriro yirirwa kubwira ndagukunda ndagukunda ndagukunda, umva ahubwo ngo nsura, umva ukagira n'umunsi wawe ukawica ufite akazi wagakwiriye kuburimo, ukajya kumureba, wajya kumureba ugasanga aryamanye na nyogokuru, si na nyoko basi nyogokuru. Ibikobwa biri baraguzwa none se reka ngiye nkore kukuntu mwe muri babi muri nababi cyane, urumva? Oya man, nge ndababaye biri seri. Abo aka ahanga muri abana muri mwe ninde yarohereza umuhungu itike yo kumusura? Ko muri kwivugishwa ibyo niyo sitwe dora tworeje amamati. Sitwe wari wanyoreza itike. Man ukoreza itike ya mbere ifi bakayimira. Yaka ifi bakayimira, urumva? Ubwo kandi woreje itike uba wambaye isume bro. Ubuzi cyakigiye kuza. Ah matike warayatanze byo kabisa. Abahungu benshi bikinisha. Kubera ababaye, kubera man nge no kubita abakobwa bira wajya bita n'amadayimoni. Amadayimoni ko ireba man itike ya mbere noneho igicu ukamwamagara uraza shina hoti nce noneho basige ubu barabyanze ngo nta no gukivugana na motari sha. Nukivugana na motari wapi ngohereza ngo arere tour ngo kugira ngo naza ngo haryaza ngo mukagira ngo akayi bikarangira. Noneho nge ntago ari ibintu no kuvuga bitambayeho man umukayitasi nge mworeza itike arere tour itike nyina. Ukuntu mwamwisazije hano metero 300 muri metero 300 man ngo nuntame 3000 ngo nge ngo nago naza ngo motari ba hano ngo barahenda ngo nta nubwo nshaka kubona ngo ninze ku muhanda ngo mama kambona ngo bigaragara na ukohereze 300 man hano ugenda 700 akaza yajyana mu cyumba wamukoraho neshe ubushaka utaza yagukoraho ngo ndi mu bihe byanjye wakwizanira rwa nyogokuru urahita rukora ibyaruzanye ngo nasanze aryamanye na nyogokuru. Murasetse setsa nge man ntago muzi abahungu man mwe ntago mubizi. Noneho hari ukuntu ufite inshuti z'abatipe urumva kwa hahandi nyine bakubwira bangahe inshuti ndi kuvuga inshuti z'abatipe handi nyine bakubwira ibintu byose bakoze man. Umutipe ni wa wundi ugenda urumva akajya ku mubebe umwe akajya kundi akajya kwa kabiri then akaza akabavuga mu bantu ngo karaka baby na karezi na mva man. Yes. Yagiye kugutereta kubeshya ngo aragukunda noneho yarangiza akaza akubwira abandi nyine. Tumubwirwa n'iki ko bakubeshya? Nyine ngiye man ngira inshuti z'abatipe baragenda bakagira ute bakaza bakambwira man ibyo bakoze akava ku babebe batatu atabakunda man abashakaho ikindi kintu. Oya ngiye narabahuzwe narabahuzwe. Ufite inshuti z'injajwa gusa. Ni injajwa pe. Ntabwo ufite inshuti z'abatipe ahubwo ufite inshuti z'injajwa. Ni injajwa z'abatipe. Ariko umva two tuntu ari kwibaraguza utwo se n'utuntu. Mani babeshya ngo barabakunda kandi babashaka ibintu byanyu mwebwe. Wowe se byagenze bite? Byakugerekeye bite wowe? Kuba wikaze. Ase murabizi bro, ngiye birarenze mwana, birarenze. Urumva sha. Nta nisoni muri kwibaraguza. Muvuga utuntu tudanafatika. Shamani muranambabaje muvuga ngaho ibaze nk'utuntu muri kuvuga. Uzi kuri gutangira ukagira ngo bagukuyemo impyiko. Utuntu tudafatika ngo twarababaye, umuntu aba yarababaye ntukabona umuntu agenda, ari igihe ubona umuntu agenda ariko ibitekerezo biba byarakuze kumurusha bro. Ngo byagenze bite? Auzi kugira ngo aba baby man umubwire ngo umube mukundana kubwira ngo ntacyo atagukorera ngo iki man nawe wariyize imitoma waranditse ufite agenda yuzuye imitoma uhora umubwira imitoma ku manywa mu gitondo saa sita mitoma itagira amafaranga si Kigali irako ko yabyihorere bro uretse ubanze wumve ahubwo uravuga man noneho bitari nibyo agenda ya page zingaho ubwo aje nawe ibaze nyine agenda uburyo ibingana igitabo cyuzuye wirirwa usoma umubwira ariko mana gufata nk'indezi iraho nyine nk'umuca man bro noneho umubwire ngo aze kugusura bro yaza kugusura akakubwira ngo ngiye ngo nago nagenda kuri moto ngo imisatsi yanjye narayikoresheje ngo itangirika ngo casque sinayambara ngo uranegera kebu cyangwa unegere move. Oya, ujya gutereta Shadibu. Oya, Gutereta Shadibu. Ujya gutereta Shadibu wowe wumva nicyo kibazo nyine, nicyo kibazo nyine jya wishima wishikiye. Nyine ntacyo turabikora, njye narabikoze Nyine abayaya baba. Nkajya mutegera bro. Reka nkugire inama nubwo njye ntari umukobwa. Ifata bari abakozi bo mu rugo. Baba bariye bahaze Umva nawe buryo waba unsuzuguye, njye njya gufata akazi. Ngaho komeza. Buretse ariko Komeza inkuru yawe, njye komeza inkuru yawe. ndamutegeye. Komeza inkuru. Ndamutegeye, ndemeye njya gufata ideni muri banki, mfashe ramberi mfashe iki, yarangiza ashashira iminsi ngo baby ngo njye ngo ibyo bintu burimo ngo ntago byavamo man, kandi uba ufite n'abana bagukunda bari seri, ariko ukemera ugafata umuntu Mbese wajya ufata ukamutakaza ibyo byose. Wabyumvise. Yarangiza ngo ntago byavamo, ngo ntago twabana man, ibaza ibintu byose uba waramutakaje. Uzi ko tumugira ibitekerezo nk'ijana. Mutereta abana mufite udufaranga tutarimo n'umutamiro. Utuntu umuntu arya umunsi umwe. Mana we, ushobora kujya kuduteretesha. Nawe aba yakwijeje ibitangaza, akubwira ko nawe ntacyo yakwima, ntacyo ataguha, ari we wawe. Mbese si ubu ubibona iyo wazaga kunsura ntabwo. Ijambo ndarikwatse. Oya, uyu muniga ntanatandukane na Badman ugura inkoko iwabo bakarya ibijumba. Kandi akayigurira umukobwa. Uri butage bati karakarangira. Noneho urebe ko n'abakobwa ari abana. Ahita ahamagara mugenzi we. Iriya nkoko iyo isigaye arayipfunyika, wowe ugataha Ugataha. Nyo bakarya ibijumba. Nabyo bitagira umunyu. Akira. Utagera ukagenda n'amaguru. Bad agaruka wicara. Icare shati Badman nta bwenge agira. Ubundi Badman yagira ubwenge gute? Umuntu uva mu kiganiro nk'iki ngiki akajya kunyara. Yarababaye. Yaramubabaye. Ntacyo akiramira, ntacyo akiramira. Ariko manu reka nkwereke. Oya, ariko ngo nawe yageze kurwara umutezi. Reka tubyore duhe ijambo. By'imitezi byo manu utangiye. Ijambo hano. Reka tumuhe ijambo. Mufate mu gatuza. Yageze kurwara umutezi. Muramurwaza umutima. Mufate mu mugongo. Cyangwa mumfate mu mitezi. Reka duhe ijambo hano. Naho tubwire nawe. Ariko ubundi njye ndumva nakosa ririmo gutereta umuntu nta mafaranga ufite. Abakobwa natwe mwaratubonye murakabi. Reka noneho nkubwire ububi bwanyu, wumve tuve kuri icyo cy'uko murya umuntu ashaka kukurya amafaranga yawe ngo udutike ibiki wavuze. Reka nkubwire, n'umukobwa wemeye kubana nawe kuri ayo mafaranga yawe make ufite, agaca bugufi, akirengagiza ukundi kumutereta, akirengagiza abandi bamutereta, akirengagiza andi mafaranga bamuha, namwe ni mumworohera. Ibaze kuba wafashe iyo risike ukemera ko umuhungu nta misatsi agukoreshereza, nta nzara, ntaki. Abari nyokose barakubyaye. Kuki muba mwumva ko umuhungu afata inshingano z'ababyeyi banyu? Inshingano z'umugabo. None se umugabo se muwamubana? Wamubana se? Nese njye ubunyogoshesha. Ngaho komeza. Nzabyare njye no gushaka amafaranga. Waba wabyaye se? Nese uba wabyaye. Nese ubu nshaka ngo nkore iki? Oya cyenda. Reka mbabwire mutege amatwi mbabwire. Niyo umuntu yemeye kubana namwe muri saki nta kintu mufite. Muranga mubigerekaho mukamubera umwana. Wowe se uba ufite iki? Urugero. Reka durugero. Reka nyine mbabwire. Kusura ko yarakaye ntararangiza. Erega baramubabaye. Niyo mpamvu ibipepure bibarusha agaciro mwe. Ni ukuvuga ngo zisate ndakurangiza kuko ari kubivuga buri kanya. Komeza uvuge, komeza uvuge. Komeze mbabwire. Wasanga kakuremereye. Uzi kuba wemeye kubana n'umuntu izo nshingano zose atazigukorera, ariko n'ubundi akanga akakubera umwana mubi akakubabaza. Urugero. Winde. Byihorere. Ntawe mentioning urugero nyine. Reka mbabwire. Uzi gukundana n'umuhungu akwinginga utabishaka ibiki akagera akagufatisha ukemera ukabyinjiramo. Wama sinzi ukuntu abanga umuteye wagira ngo mufite ikibazo, umuntu yamara kubyinjiramo akabijyamo neza yabicengeyemo ukabona ko muri kumwe yihangana. Ari umuhungu ubyinjira, ari umukobwa. Warangiza wabona ko atangiye kugukunda nawe ugatangira kumuca amazi sasa. Ukabona ko byose bishoboka, ukabona ko nta kidashoboka. N'umukobwa uwo bahekaga se bakamwambutsa umuhanda byarangiye bite? Abahungu nta mutima bagira. Komeza. Nari nyiriho mbabwira ukuntu nyine arangiza ukamwemerera urukundo akaguhemukira. Agatangira kuguca amazi, agatangira guharara utundi dukobwa kandi yabikwinjijemo, wowe ugatangira kuhababarira. Ase ubundi kuki mubabaza abatipe? Ahubwo mwebwe ntabwo muba mukeneye urukundo, muba mukeneye abunganizi. Mureke rero dufate umwanzuro w'ibyo bintu byose nawumvise. Ibintu tuba tuganiriye bari sawa. Ariko tugomba gukuramo n'amasomo. Sibyo? Njye rero uko nabyumvise harimo amakosa ubwacu tuba twiteye. Ikosa rya mbere kwishyira hejuru cyangwa se kwihanika, kwishyira mu rwego utariho. Warangiza ukavuga ngo bakuriye amafaranga, ahubwo ariho wishyize ku rwego utariho, ariho washatse kwiyerekana ko uri umukire, nyamara atari ko bigeze gute, atari ko bimeze. Ejo barangiza bakakwanga kubera iki? Wagaragaje ko uri umukire ufite amafaranga, nawe agukunze azi ko ari cyo agukurikiyeho, kubera ko n'icyo waje umwereka. Iyo akibuze rero yagakwiye kugenda cyane. Ikindi rero namwe baba abakobwa mwe, sibyo? Cyo namaze kubona namwe, sibyo? Mwe mujya mu byo mugiye mu by'inkundo mutarageza igihe. Ni nayo mpamvu gufata imyanzuro bibagora. Niyo mpamvu mwishora mu mageto y'abasore mutabanje kubitekerezaho. Ariko rese reka nguhe urugero. Uramutse ugiye muri geto z'abasore cyangwa se n'ibyo bisaza mwavugaga, ukagenda bakagukuramo umwuka, igisaza cyagukuramo umwuka ugapfa. Ntabwo muzi ibyabaye kuri bashiki banyu, kuri bashiki bacu bagenzi banyu, nabo muzi bagiye babipfiramo. None se cyangwa se umusore agupfiraho, none se aho kugira ngo ukore ikintu uzicuza ubuzima bwawe bwose, uramutse wifashe byatwara iki? Manu nagaruka kuvugiramo. Reba nka Gacadi bajya gutereta mu rugo rufite umuzamu, we nta nakazi k'umuzamu afite, akajya mu bakire. Mutekereze. Urumva ibyo babigita kugira gute? Kwihanika. Ikintu twemeranyeho rero nuko tugomba kujya mu bintu tugize gute? Dushoboye. Tukagura imitekerereze. Cyane rwose. Erega umuntu w'umugabo. Subona nubwo twatongana kari gakenewe. Agwema twari kuzongera ubwo najya kujya nuvuga ngo abahungu muri babi, abakobwa muri babi. Twaje gusanga ko twese ahubwo twese turahubu. Ni 50 50%.